ngaha turaje nyagasani twitabira ingoma y'urukundo ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Amahoro bana b'Imana ni muhumure, Imana iradukunda. Ije kutugera neza kuri wa gatandatu w'icyumweru cya 2024 mu cyumweru bisanzwe tariki 21 Nzeri 2024 ubwo duhimbaza Mutagatifu Matayo intumwa n'umwanditsi w'ivanjiri ngamasomo ajye kuduhuza n'Imana. Isomo rya mbere muri raporo Mutagatifu yandikiye Abanyefezi umutwe wa kane umurongo wa mbere kugeza kwa karindwi wa 11 kugeza kwa 13. Bavandimwe, ubu rero ngewe uri ku ngoyi inzira nyagasani ndabinginga umugenze mu buryo bukwiranye n'ubutore bwanyu. Nimubane mu rukundo murango n'ubwiyoroshye nituze n'ubwiyumanganye mwihanganirane muri byose kandi mwihatire kugumana umutima umwe ubahuza mu mahoro nk'uko umubiri ari umwe na roho akabumwe, ni nako mwahamagariwe gusangira ukwizera kumwe. Nyagasani n'umwe, ukwemera ni kumwe, batisimu n'imwe, n'Imana n'imwe yo mubyeyi wa bose usumba bose agakorera muri bose kandi agatura muri bose. Buri wese muri twe yahawe ingabire ye bwite uko Kristo yayimugeneye. Ni nawe wahaye bamwe kuba intumwa, abandi abaha kuba abahanuzi, abandi abaha kuba abogeza butumwa, abandi abaha kuba abashumba cyangwa se abigisha. Nguko yatunganyije abatagatifujwe be anabategura gukomeza umurimo bashinzwe wo kungura umubiri wa Kristo kugeza igihe twese tusunga umwe mu kwemera no mu kumenya umwana w'Imana, tukazaba abantu bashyitse bageze ku rugero ruhamye ruyingayinga igihagararo cya Kristo. Iryo ni ijambo ry'Imana. Zaburi ya 19, ubutumwa bwabo bugera ku mpera z'isi. Ijuru ryamamaza ikuzo ry'Imana n'ikirere kikagaragaza ibyiza yakoze. Umunsi ubwira undi munsi inkuru yabyo, ijoro rikabimenyesha irindi joro. Nanone nta nkuru nta n'amagambo kuko ijwi ryabo ritumvikana, ariko ku isi hose urusobe rwabyo rurigaragaza n'imvugo yabyo ikagera ku mpera z'isi. Ubutumwa bwabo bugera ku mpera z'isi. Nyagasani Yesu n'abane namwe. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu kwanditswe na Matayo umutwa wa 9 umurongo wa 9 kugeza kwa 13. Muri icyo gihe Yesu avuye i Kafarinawumu abona umuntu wicaye mu biro by'imisoro akitwa Matayo, aramubwira ati nkurikira. Arahaguruka aramukurikira. Nuko igihe Yesu yari ku meza iwe, abasoresha benshi n'abanyabyaha baraza basangira nawe n'abigishwa be. Abafarizayi babibonye babaza abigishwa be bati, niki gituma umwigisha wanyu asangira n'abasoresha n'abanyabyaha? We rero abyumvise aravuga ati, abazima sibo bakeneye umuvuzi ahubwo ni abarwayi. Nimugende rero musiganuze ikiri ijambo rivuga ngo icyo nshaka ni impuhwe si igitambo. Erega sinazanywe no guhamagara intungane ahubwo abanyabyaha. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Erega sinazanywe no guhamagara intungane ahubwo abanyabyaha. Bebuke b'Imana nimugira amahoro. Turi kwiyambaza Mutagatifu Matayo intumwa akaba n'umwanditsi w'ivanjiri. Yesu araguhamagara nanjye arampamagaye ati nkurikira. Nawe rero usige byose ubundi ugire ute, tumukurikire kandi tumukurikize buri munsi. Umunsi umwe turi kwiga, hari umurezi wadukundaga cyane, tuza gukorera umurezi amakosa turacika. Nuko tumaze gucika arabimenya ko twacitse, dutegereza ko azaduhamagara kugira ngo aduhe igihano. Turategereza turaheba. Nuko igihe kigeze bya bindi by'uko nyine nta mahoro umunyacyaha bikomeza kudukomanga tuti koko kuki ataduhannye byibuze ngo aduhe agahano. Tubura umutima, dukomeza kwibaza twicuza, tubura amahoro tubura amahoro. Nuko igihe kigeze tujya kumureba tumubwira amakosa twari twakoze nubwo we yari ayazi, turamwinyenga ngo duhe igihano kugira ngo twumve byibuze dutuje. Nuko aratubwira ati, yemwe narabahannye. Tukomeza kwibaza icyo gihano waduhaye turakibura. Ati, igihano gikomeye nabahaye nabakuyeho icyizere. Neza neza twumva nk'aho umusaso ushizeho. Ati, nabakuyeho icyizere. Igihano gikomeye nabahaye nuko nabakuyeho icyizere. Twahise dutangira kurira, turarira turarira. Uzi ko kugira ngo ngere dusubize icyizere kwakoze cyane, turitwararika turibombarika. Niba yarakidusubije ntabwo twabimenye,
gusa byadusabye ingufu nyinshi cyane gukora cyane igihe kirekire kugira ngo turebe ko icyo kizere kitugarura kuko twumvaga nta gihano kiruta ikindi ko kuburira umuntu kizere gukuraho umuntu kizere bayoboke b'Imana nimugira amahoro kugukuraho ikizere umuntu aramutse agukuraho ikizere burya ni nkaho ibintu byose yabigukuyeho mbese ntacyo isigariyeho gukura umuntu ukizera bayoboke b'Imana muri aka kanya duhimbaza mutagatifu Matayo intumwa ya Yesu Kristo n'umwanditsi w'Ivanjiri tujye kuzirikana ku ijambo kizere ikizere tugirira Yesu ikizere Yesu tugirira ubwo tuza kuzirikana ko Matayo kugira ngo akurikire Yesu hagombera ikizere tugirira Yesu kugirira Yesu ikizere ngintego remezo tujye kuzirikanaho kugira Yesu ikizere iyo ufite Yesu ikizere arakubwira ugahita wumvira ijwi rye arakubwira ugahita umukurikira kandi ukamukurikiza isomo rya mbere tumaze kwakira ibaruwa pa mutatifani cy'Abanyefezi itwibutsa ko turi umwe ariko nubwo turi umwe buri wese ajya atandukana n'undi bitewe n'ubutumwa yahawe bitewe n'icyizere nyagasane yamugiriye kugirira Yesu ikizere twakwibaza kuri Matayo muri Ivanjili ya none ubwo Yesu Kristo amutoye tukibaza tuti ariko ubundi Matayo ari nawe bita Levi wemeye gukurikira Yesu Yesu akamubwira ati nkurikira yari ari mu biro bya gasutamo yari ari gusoresha kuki Matayo yahise akurikira Yesu naho tekereza kuri iyo foto umuntu ajya akakubwira ati nkurikira aho ahita umukurikira reka turebere hamwe impamvu ebyiri zituma Matayo akurikira Yesu atajijinganya impamvu ya mbere nuko bimeze nko korosoro wabyukaga Matayo yari umusoresha akora ubutegetsi bw'Abanyaroma kandi Abanyaroma bari barakandamije Abayisiraheli bakabuza uburenganzira bwabo rero Matayo nk'umwe n'igihugu yakoreraga nawe Abanyaroma bituma bene aho bamwishyiramo Abafarisayo n'abishamategeko bamwishyiramo kubera iki bamufataga nk'ingambanyi ingambanyi y'igihugu nawe urabizi inshuti y'umwanzi wawe yitwa ite n'umwanzi nyine tekereza gushyira hamwe n'umwanzi kujya inama n'umwanzi ibyo ngibyo ntago byari byorohe Matayo yarera hababariye cyane yarahuye n'akaga gakomeye cyane kubera icyo afatwa nk'igisambo abasoresha nyine basoresha n'ibirenze agafatwa nk'ingambanyi kuko nyine yari inshuti nyine y'Abanyaroma kandi ari Abanyaroma ari bo bari kuniguza Abayisiraheli urumva ko Abayisiraheli batari kumukunda by'umwe hari ko Abafarisayo n'abishamategeko ntabwo bari bashyigikiye ubutegetsi bw'Abanyaroma nibo rero bazafata ya mbere yo kumurwanya kurwanya Matayo Matayo yari yaraburiye ikizere mu babana ikizere muri bene wabo yaraburiwe ikizere Yesu aramuhamagara ati nkurikira abandi bose bamukuyeho ikizere usibye Yesu gusa umubwiye uti nkurikira icya kabiri twazirikana kuri Matayo nuko nubwo yakurikiye Yesu ariko ntabwo ari we wihamagaye ni Yesu wamuhamagaye ni kwa kundi Yesu aza agatera intambwe 99 aza gusanga akagusaba gutera agatambwe kamwe kugira ngo uzuzure ijana ubundi mubane agutume aho ashaka ni nacyo rero twumvise Yesu ni uje asanga Matayo aramubwira ati nkurikira kubera iki ikizere amufitiye abantu bose nubwo bagukuraho ikizere ujye ucungira kuri Yesu ese imbere ya Yesu ufite ikizere Matayo rero nubwo yari afite ikizere muri Yesu ariko ni Yesu wabanje kumushyiramo ikizere ubwo Yesu yaje kumushakashaka abona yaratereranywe abandi baramukuyeho amaboko aramukiho ikizere Yesu agera cya aza kumureba ati nkurikira amukura hehe mu biro bya gasutamo ku biro by'imisoro ati nkurikira kugira ngo azagire gute azajya kwamamaza inkuru nziza ngiki Yesu Kristo adutorera kujya kumwamamaza ni rya jambo rya mutagatifu Yohani Mariya Vianney ugira uti ntabwo ari umunyabyaha ushakashaka Imana ngo ayisabe imbabazi ahubwo ni Imana yiruka ku munyabyaha igira ngo imugarure imuhe imbabazi Yesu rero nibyo akoze kwa Matayo agiye kumushakashaka biraza kurangira noneho Matayo nk'ikimenyetso cy'uko nawe yemeye ubutumwa yakira Yesu we asangire nawe uku gusangira kurerekeza kuri Ukaristiya ya Ukaristiya tubanza kwitegura na penetensiya n'isakramenti rya penetensiya ubwo Yesu anyura mu nzira z'aturembuza ati nkurikira icyo kini kimenyetso cy'uko dusukurwa na Yesu turi mu mayira
twagiriwe koko tugasangira nawe. Yesu rero akadusanganira ubundi tugasangira nawe. Nguyu Matayo, Matayo impano y'Imana, Matayo umunyabyaha umusoresha ariko agiye gusukurwa na Yesu, ubundi asangire na Yesu. Kuko ntawakwandagaza ngo asangire na nyir'ubutagatifu kandi wari nyir'umwanda. Yesu rero abanza gukugoragoza kunyura mu nzira zose kugira ngo agukize, agukirishe impuhwe ze. Ngize impuhwe za Yesu zitaza zireba wa muntu witwaraga neza, umufarisayo witwaraga neza, ahubwo zikareba wa musoresha kugira ngo amuvane ku bucakara bw'Abanyaroma, amuvane ku biro by'agasutamo, maze amugirire gute, amugire neza, amuhe kogeza inkuru nziza. Icya gatatu twakwibaza, ubundi Matayo kuki Yesu amuhamagaye? Ashobora kuba yarashyize icyizere muri Yesu, ariko se yari yizeye ko Yesu azamushinga iki? Ukurikije intumwa zari uko zari 12, Matayo uko tubireba niho wari warize, nanjye kuvuga ibintu by'amafaranga, ibintu by'imisoro. Kuki Yesu atari Matayo yagize ekonome, atari we yagize umunyabintu akamugira Yuda? Kuki atari Matayo yagize umunyabintu, umunyakigega, ekonome, ushinzwe umutungo, ahubwo akamugira nde, akamugira Yuda? Ande waje kumuhekura akamugambanira? Ibaze nanjye nibaze. Mu gusubiza iki kibazo, n'ubundi ntabwo kiri kure y'icyizere nyagasani atugirira, tubanze tuzirikane kuri iyi nkuru y'umwana na se. Umunsi umwe ngo umubyeyi yari afite abana benshi, ariko afite n'imitungo myinshi cyane. Ubwo buri kwezi yagombaga kujya gukora kontrole, ubundi bakamuha amafaranga y'amazu ajya kodesha, y'ibibanza ajya kodesha, ndetse n'indi mitungo myinshi cyane ajya kodesha. Nuko akajya atuma umwana w'umuhererezi kugira ngo abe ari we ujya kumuzanira amafaranga. Umunsi umwana w'umuhererezi we aza kumubaza ati, ariko papa, kuki untuma hari ahantu hagoye, hari hari abajura, hari ibisambo, ukiragageza ko ari njye mu bana bawe udafite n'amashuri, bakuru banjye barize, bakuru banjye barakize, kuki atari butuma akaba ari njye utuma? Kandi hari yaragowe, abajura bashobora kumera nabi, ibisambo bishobora kumera nabi bikanyambura, abicanya abagome bashobora kugera nabi, kuki unyanga akaba ari njye utuma? Kandi ubona bashobora no kunyicira hariya. Nuko se aramusubiza ati, mwana wanjye, bariya bakuru ba bose ureba, bamwe n'inkundamugayo, bamwe bararyarya, abandi bakambeshya, bamwe n'ibisambo baragavura, ku buryo ngizo ntuma aragenda akanzanira igice cyangwa ntangayanzanire. Bamwe iyo nabatumaga bayashora mu biyobyabwenge, ubusambanyi, bakaza kunzanira amafaranga make cyane, abandi nta kuri bifitemo, abandi barandyarya nta bunyangamugabo bwabo. Rero nubwo udakize, nubwo utize kubarusha, ariko ni wowe nashyizemo icyizere, ni wowe nizeye ko amafaranga yose baguhereza ushobora kuyangezaho uko yakabaye, kuko mwizeyeho ukuri, uri inyangamugayo, uvugisha ukuri, ukoresha ukuri, ubaho mu kuri. Nicyo gituma rero ngutuma, kuko mbanzi ko ibyo baza kuguhereza byose uza kubingezaho ntaho umbeshye. Nuko wa mwana amaze kumva icyo cyizere se amufitiye, ntiyongeye kwivumbura, ntiyongeye kwijujuta ko se amutuma ahantu hakomeye ashobora no guhasiga ubuzima bwe. Nuko ikindi gihe akajya yumvira se umutuma, mwana wanjye, impamvu ngutuma hariya ni ukuri inyangamugayo, ni wo gusa ushobora kungezaho byose mu kuri. Bayoboke b'Imana Yesu Kristo akuzwe. Hari indirimbo ya Padiri Fabiani Hagenimana wo muri diyoseze ya Ruhengeri igira iti, igitero kigira kiti, nyagasani Imana ni wowe witorera, uhamagara ushatse, ubatuma ushaka mwami bakagukurikira. Komeza intore zawe nyagasani, komeza intore zawe, zihunda imbaraga zawe, uzituma ushaka mwami zikubera bahamya, zikubera bahamya. Iki isomo rya mbere ryanatubwiye uno munsi, Imana itora uwishatse ikamutuma aho ishaka, kuko nanone idatora abashoboye ahubwo abitoye irabashoboza. Amen. Niba wizeye Imana, wizere ko n'ibyo izagutuma byose Imana izagira gute
Imana izabigushoboza kwizera uwo gutumye. Yamvuga igira iti aho kwicarira umutogoto w'inkono wakwicarira ijambo rya nyirayo. Ngo kuko nawe niwe wizeye uwo gutumye, komeza umwizere kugeza ku ndunduro yaragutoye, afite icyagutore, wasanga aragutore kuri inyangamugayo, wasanga aragutore ko uvugisha ukuri, komera ku butore bwawe. Twongeye tugaruye kuri cya kibazo, impamvu Yesu atatoye Matayo ho umunyabintu w'umunyakiga akaba ari udatora. Batubwira ko umuntu umwe azahe Yesu ngo yageragezaga kwitwara neza muri zose, nanjye kuvuga nta makemwa ngo yari Yohani. Ariko twongeye dutangaza uburyo Yohana atari we wabaye papa wa mbere, Yohana atari we washinzwe kiliziya bwa mbere, ahubwo Yesu agashinga kiliziya Petero. Petero utari waranize bikomeye ariko akaba ari ushinga kiliziya. Nta kindi ni uko Yesu ikimuzana ntagaza gutora abantu bashoboye cyane, abanyabwenge bihangange, ahubwo Yesu abatoye arabashoboza, abatoye abatuma ashaka akora uko ashatse n'impuhwe zimuzana. Ntukagire ngo uradamara yuricaye ufite umwanya w'icyubahiro utangire udunda uti ninjye ubikwiye, ninjye ubikwiye. Ntabwo bikwiye, ahubwo ni Yesu ushaka kugira ngo agukwize. Yesu agushyira muri umwanya kugira ngo agere gute, agukwize, akugere neza, agere n'abandi neza. C'est le don de service, ni ukugira ngo Yesu agutume ashaka ataraho ushaka. Na Matayo nawe ntabwo yabaye ekonome wa Yesu, ni uko Yesu yashatse. Ntabwo ari twe twiha ubutumwa, ntabwo ari twe twikoresha. Yaba nashyiraga amizero yanjye muri Yesu nkoresha, nanjye sinakongeye kwivumbura, sinakongeye kwijujuta, sinakongeye kwijujutira ubutumwa, kwijujuta ibyo nkora, kwijujuta aho Yesu ashyize ibibazo ndimo, akababaro ndimo, sinakongeye kwijujuta kuko ni Yesu ugenera. Yesu rero gisubizo kwa Matayo ni uko akora uko ashatse, agatuma uwo ashatse ndetse akamuhereza uwo ashaka. Matayo rero ntabwo yari kwishyira mu myanya ati ko biri kose Yesu azangira ekonomi, ko biri kose Yesu azangira umunyabintu, ubundi njye nikoreramo mbekoramo ntaburi. Oya, Matayo akurikiye Yesu kubera iki? Icyizere aramufitiye kuko ari ugiye kumusubiza icyizere, dore ko bari baramuhaye akato muri sosiyete, bari baramugize igicibwa. Yizeye Yesu we ugiye kongera kumugarura icyizere, kongera kumutuma. Ngaho nawe tekereza, Yesu arakubwira ati ngwino ngutume. Abantu bose baragukuyeho icyizere, ubwabyo birahagije icyizere Yesu yamugiriye. Kugirirwa icyizere na Yesu. Mubyeyi, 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 nawe ongera urebe ibyago unyuramo, ibibazo unyuramo. Ese wongera kugira Yesu icyizere? Ufite Yesu icyizere? J'ai confiance en Jésus. Nawe uzamura akaboko hejuru ubwire Yesu uti Yesu ndakwizera, nubwo ntabona neza aho ngiye ariko ndakwizeye kuko umperekeje, ndakwizeye kuko turi kumwe mu rugendo. Yesu ndakwizera, Yesu ndakwizera, Yesu ndakwizera. Nifuza gusoreza ku ijambo riri muri Bibiliya, ibaruwa ya mbere Pawulo Mutagatifu yandikiye Abanyatesalonike umutwe wa 5:24, ubahamagara n'indahemuka n'ibyo ngibyo azabikora. Amen, amen, amen. Iyo wizeye Kristu ujya wizera uti n'ibi ngibi azabikora, nta cyamunaniye. Ibibazo uzanyuramo, amagorwa uzanyuramo, akabaro uzanyuramo, uzakomeza umwizere kuko niwe shingiro rya byose. Iyo wizeye Kristu ntacyo waba. Ku rugendo wizere Yesu, mu nzira wizere Yesu, mu butumwa wizere Yesu, kuko we n'indahemuka. Nubwo waba umuhemu ariko azakomeza kuba indahemuka kuko agukunda kandi ashobora no kwivuguruza. Uwo guhamagara n'indahemuka, umwizere kuko icyo aguhamagarira arakizi kandi ntuzagushoboza. Yesu ntagatora abashoboye, ahubwo abatoye arabashoboza kubera impuhwe ze. Matayo Mutagatifu udusabire buri munsi. Kwese Imana ibahe umugisha, Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Padiri Masumbuko na Ladislas wa Diyosezi ya Cyangugu.